wajya wabana n'umukobwa mutararyamana kwabana mwabana mutararyamana biragoye ariko nabikora nge nago byashoboka kubera iki se nese ubwo nzi neza ko ubwo ndamutse tugeze muri nkasanga cyara nimutse none naga ariho kiri cyagenda bite Ben uyu bakakanye inama namugira nafate agatiki ajye kuri cyakirwa Zanzibar bamuhayeho ubundi agira uko nige yampaye nka ese uyu mwana agiye kujya gushaka umugabo agiye kurongorwa yamaze kuba tayari mu mutwe yarakoze imyitozo y'uburyo barya gatunda yaratangiye guteretana kuki bashyuhaguzwa bagatwara inda no munsi y'iyo myaka mbere y'uko bayigira aho kugira ngo umwana age aho kugira ngo agiye gutwara inda yitwarira iwabo n'iryo tegeko bashyizeho yabwira wa muntu wamuteye iyo nda bagashakana bakabana ntabwo ubwiza bw'umuntu buba hari ya hepfo bubahe hepfo hehe hepfo kima mu mutima mutima ni hepfo ntabwo ubwiza bw'umuntu buba mu hariya n'ese umutima uzuri uri hano ni hejuru se umutwe ni wowe nta patirimwe byiza wewe wahisemo kubana natwe ikupuriri imbere ya kamera biragoye ko waza kubona uburyo bwo guhuza ibintu ndi kumwe na Muhire Jason promoter umwe mu banyamakuru butwasa mutwe oje akubutse iToronto bavuga Toronto cyangwa ni Toronto bavuga Toronto Toronto ariko kandi turi kumwe na Miss Eliane Miss Eliane turakwakiriye inyuma uwo mubona yitwa Emmynyawe n'ibirahure by'amafanta Emmy nawe twagusuhuje muri bukigani tukirimo rwose yego Emmy urakaza neza shyiraho kamera abigore nyine n'umwana kugira umugore se bikubuza gusuhuza abantu nikora kandi mbonye kuri mwiza nakubwira kuri mwiza ase ubundi buze kumona ari mwiza ushingira kuki ntabwo ubwiza bw'umuntu buba hari ya hepfo bubahe hepfo hehe hepfo kima mu mutima mutima ni hepfo ntabwo ubwiza bw'umuntu buba mu hariya n'ese umutima uzuri uri hano ni hejuru se umutwe ni wowe nta patirimwe wamubwiriye ko biterwa naho uhagurutse ahubwo biterwa n'uwo mutima igishushanyo ushushanyijemo terera kuri wowe abantu ntabwo bashobotse Emmynyawe umeze neza ariko harabura iki se emigaruka Emmy yitwa Emmynyawe ntabwo ari cyo kiganiro twarimo ariko ubivuzeho ntabwo yemerewe kwisobanura se Ben uyu bakakanye inama namugira nafate agatiki ajye kuri cyakirwa Zanzibar bamuhayeho ubundi agira uko nige yampaye nka yego navugaga nti turi kumwe na Miss Ella ndetse na Jason Muhire mugenzi wacu Emmy yarahanyuze nyine ngo adusuhuze tunamushimire cyane nakanyuzemo mwese mumeze neza Miss Ella umeze neza urasa neza by the way Muhire ngo akubutse I Toronto wowe ukubutse he njyewe ni muri uru rwa Gasabo avuye gisofu Yeah. Mu gisovu.
buryo birakugerayo nangaye. Ugisovu wayabona se. Noneho leta yarakuyemo nkunganire. Kibiye mu mugi umunsi asigari 2000. Oya da ntago bibiri. Leta yakuyemo nkunganire ubu ngubu bibiri. Bese kuva ku kibuye mu gisovu. Bihenze kurusha kuva Kigali ujya ku kibuye. Hayanje kandi noneho gisovu numurenge wo muri Karongi. Yampaye nka data. Yego ngayo nguko rero nuko twinjiye mu kiganiro ni Muhire Jason ukorera Maisha Entertainment na Miss Era ukoresha umukinnyi wa filme yego ariko kandi nabonye yazanye na YouTube by the way abantu mukore subscribe kuri channel ye Miss Era TV show. Azo tuno kuduha. Yego nari mfite utubazo ubwo abantu batabizi twari mu biganiro iki ni kimwe mu biganiro ngira ngo ntavuga ngo cyateguwe cyane ariko nifuza ko buri wese ampa view ye cyangwa ampa ibisubizo mu mboni z'ikiganiro ze nk'umunyamakuru cyane ko mwese muri aba bloggers ntabwo muri abanyamakuru muri aba bloggers cyangwa aba social media users muhi nabonye leta yasohoye itegeko ryemerera umwana w'imyaka 18 niba ritakiri mu mishinga neza simbizi yego ariko ni umushinga w'itegeko ryemerera umwana w'imyaka 18 kuba yakora ubukwe cyangwa kuba yasezerana mu mategeko yego wabimenye yego nabimenye byangiza mu hanyuma rero ibintu nka biriya wowe ubyumvise umwana w'imyaka 18 ubundi ni umuntu warukwiriye kuba sezerana nago navuga ngo ni ibintu wenda ashobora kuba wenda nanjye nashyigikira cyane cyane ko no muri itegeko cyangwa se mu badepite cyangwa se bari mu nteko bagose kugira bavuga yuko abana muri iminsi basigaye ngo abana bakongwa basigaye bakura cyane muri sisi sometimes usanga igihagaro cy'abari giye kibabeshyera imyaka kandi koko nibyo nshaka gusanga wenda nkayenda nka Erika yameze gutyo ugasanga ejo yaragukora urumva yego reka tumwite miss ugasanga miss uyu munsi ameze gutyo ariko afite nk'imyaka 30 kubera rino gara ry'ubuna aho ugasanga undi uraho urumbaraje nyine munini wanyweye amata ubyibushye cyane ungana nka jadi nyuma ya kamera ugasanga ufite wamwejyanye unuga kivuga ngo nkwise ngo ngo kara ni agakobwa ke ukayubona ko uri ashaka kuba byaye nk'uyu yego ibyo urumva ko nyine ikibazo no mu myaka rukuru nyine binagorana mbese ubundi aba bana ubu baba barageze mu myaka yo kumenya imitoma kumenya gutereta abana bakuze mu myaka nini uza no mu bwenge byose oya ndavuga umwana w'imyaka 18 igihagararo yego yaba gifite ariko ubu abari umwana urumva tugendeye kuri niveau d'education yaba afite ni umwana urangije amashuri yisumbuye ashobora kuba arengejeho umwaka umwe ari yarangije cyangwa se akaba ari bwo arangije wenda nk'umukobwa wize neza wenda ku myaka 18 wize neza ashaka kuba arangije wenda secondaire arangije secondaire mu gihe twe twazanye yateretanye ryari yatangiye gutegura umushinga wo gukora ubukwe ryari Eliane niwe ngira ngo nsubize icyo kibazo navuganira abakobwa tubwire umukobwa w'imyaka 18 aba yakamenya ibintu by'urugo abagomba kuba bizi kuko nkeka ko no mu bintu bigisha mu mashuri ntago bigisha kugenda ngo ube umugore ariko bakwigisha uburyo ushobora kubaho wenyine uko ushobora kubaho wenyine ntose ko bakwigisha kubaho wenyine bakwigisha kubana n'umugabo rero uko ashobora kwibana wowe ukavuga ngo ndamenya gukora iki ngiki ndamenya n'iyo uri bwihahire ni njye uri bukora buri kimwe cyose icyo gihe ushobora kubana n'umugabo ariko uwo mwana yari akiri kubyiga abona kibi wabo kando reka two icyo turaza kukageraho uwo mwana yari akiri kwiga uburyo yabaho nibwo agisohoka ntabwo aramanya kumenya uburyo yahangana n'isi yo hanze wenyine kuba leta yashyize hiryo tegeko ntago yigeze itanga ivuga ngo buri wese nashake uzabyifuza nyine yumva afite ubwo burenganzira cyangwa ashoboye kuba yabikora azabikora imyaka 18 muhire ni imyaka y'ubukure muri leta niyo myaka y'ubukure none ni nayo myaka leta ise yemerera umuntu kuba yashyingiranwa ese uyu mwana agiye kujya gushaka umugabo agiye kurongorwa yamaze kuba tayari mu mutwe yarakoze imyitozo y'uburyo barya gatunda yaratangiye guteretana kuki bashyuhaguzwa bagatwara inda no munsi y'iyo myaka mbere y'uko bayigira aho kugira ngo
aho kugira ngo umwana age aho kugira ngo agiye gutwara inda yitwarira iwabo nk'iryo tegeko bashyizeho yabwira wa muntu wamuteye iyo nda bagashakana bakabana none se twi noneho nkawe uba ubana n'abakobwa twigeze tubona impamvu nyinshi zituma umwana w'umukobwa adasanga umugabo wamuteye inda kubera ko wenda adafite imyaka imwemerera gusezerana adafite imyaka yo gusezerana yego akavuga ati naguteye inda yego ariko sindi bugutware kuko udafite imyaka yo gusezerana ariko urabizi ko icyo gihe uwo mugabo arahanwa iyo yamuteye ahanwe yateye inda ariko uri munsi y'imyaka 18 none umwana wa myaka 18 yateretanye ryari n'umugabo ubundi ni ngombwa ko umugabo wese uguteye inda agutwara abagomba kugutwara kugira ngo uwo mwana azakura afite umubyeyi byakabaye itegeko ahubwo kuko abayamaze kukugira nk'umugore umuntu mwamaze kubyarana wamaze kuba umugore we njye ibyo ntabwo ndi buze kubyumva ubu koko turaryamanye n'urugero muteye inda gushaka kwenda wenda twanaryamanye inda yuko wenda twanywe wenda inzoga turasinda birangira wenda ibineza neza byanye by'umuri bizamutse nabyo birazamuka turabibuza arasamba na urasamba murasambane ubwo duhuza ibyo byiyumviro byacu havuyemo umusaruro w'umwana bihita bivuga ko yuko ibyo niba twabikoze bidutunguye cyangwa tutabipanze unyite nkushyira mu rugo nkakurongora iyo mubyumvikanyeho ntago ushobora guhita umurongora ariko ufite n'ubwo bushobozi kuko mwabikoze agufitiye umwana muri icyo gihe ubwo ngubwo ugomba kumutwara kugira ngo umwana azakurerega umwana niwe ubigenderamo esuka ku buryo wabana n'umugabo udakunda ngo kubera ko yaguteye inda ntamukunda ntago twabana umwana namurera akajya amufasha none se kucyumva noneho umuhungu uguteye inda mu mutwe we hagomba guhita hazamo ko niyo yaba atagukunda hoya atagukunda ntago mwa kuko ntago wajya kubana n'umuntu utagukunda ubibona ko atagukunda navuze mubyumvika ushobora kubyumvikana aho nyine kuko yaguteye nta rukundo ruhari nta rukundo ruhari ubwo mwarwishaka mu mwemeranye ibyo kubana mwarwishaka yego muhi ndagira ngo umbwire uri umubyeyi aka kanya umwana w'imyaka 18 uwemerewe gusezerana yatangiye kumenya iby'urukundo ryari uyu munsi bishobora kubenda byoroshye cyane kubera ko uyu munsi dufite imbuga nkoranyambaga kandi abana ari abana bafite iyo myaka batunze bafite amatelefoni niba uyu munsi dufite hari ama website menshi agezweho usanga ariho abantu bakuru hariho na dating site ariko izo dating site bakavuga ko ngo not allowed erega biriya se nibundi ni for the 18 and under conditions ni conditions ariko zitubahizwa n'umuntu wari we wese nese rugero twagiye dukoresha imbuga nkoranyambaga ariko bakatubwira ngo nago yemere kuzikoresha udafite imyaka 18 kuzamura ariko ugashyiramo iyo myaka just as nyire kugira ngo wuzuze ya form ya ariko atari ufite hari nanga muri saba kwakabwira ngo niba ngo yitwa Krotilida ngo runaka yego amazi kwereka irangamuntu yawe ibyo bintu bye ugerekana ruko wakoze icyaha runaka barimo kubwira ngo reka tuverifiye koko identity yawe koko niba koko ari wowe nyawe ari wowe ntabwo ari ugufunguza konti muri banki ubwo buryo rero hari ama dating site menshi bari abana bagiye okim amaki byose okim wiriwe neza okim ariko okim oya vayo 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 okim vayo wabo gatoya wino udufashe gatoya wino yego gayo nguko ni bagenzi bacu b'abanyamakuru baba barimo baza batuganiriza badusubiza wowe ntazo hanze tuganirize mu iminota y'ibiri yonyine gwino jya muri kamera nkubaza akabazo nakabazo kamwe oya nakabazo kamwe oya nakibazo urushaka kumubariza urushaka kumubariza turimo turaganira turimo turaganira turi kwibaza ngo yego turimo turibaza ngo uyu munsi leta iri gutegura umushinga w'itegeko ryemerera abana babakobwa cyangwa n'abahungu bari bafite imyaka 18 kuba barongora cyangwa barongorwa mu buryo bwemewe n'amategeko nkibaza nte uyu mwana w'imyaka 18 ugiye gusezerana yatangiye gutegura iby'urugo rwe ryari ko muri iyo myaka aba atagakuze uburyo ngiye gusubiza ufite imyaka ingahe igihe mfite 21 uteganya gushaka umugabo ufite imyaka ingahe 25 umva abasore ari mudutereta kuko kuva nawe sindatereta ngewe ni wowe ntabwo uri mu bwongo bwe ariko baradutereta babatereta tukiri batoya tutaruzuza niyo 18 muvuga none se keve tanga usubize gutyo sibyo impamvu y'ibi bintu nta bantu uzi babye bafite imyaka 13
Yego ariko ababateye inda bagakurikiranwa mu mategeko. Nyine nibyo ngiye kugusubiza. Ubuze ikintu hano abantu bakoze abana bagiye kujya batangira bakukundana ku myaka 10 na 11. Urumva? Ubwo nuko uvuga ngo kuri iyo myaka bazaba badarapura. Ikintu cyagakozwe nizere ko bahita bakuraho ya gahunda y'abamineri. Kuko tugiye kubona abamineri benshi barongorwa baterwa amada mu gihe gito cyane. Sibyo? Kuko egare ko icyo kintu kigomba guhita kivaho. Kuko ntago mbwira ukuntu uzashaka imyaka nka tutabeshyire bigiye wakundaniye nturashaka umugore. Ntiyashize imyaka 10 nishize. Ubwa ushobora kuri guteganya ngo uzashaka umugore nyuma y'imyaka 20. Iyo nyuma y'imyaka 20 uzaba wiruka mu twana tw'abandi turongora. Cyahagize kimfata akakanya. Oya ibintu ukimuvuga kuko nibyo. None se niba uyu munsi bavuga yuko mu mwaka w'2017 kugera mu 2020 abana batewinda bari hagati y'ibihumbi 19. Uyu munsi kuva mu 2020 kugera muri 2024 bamaze kuba noneho ni abana bamaze kuba 2023 abana bagiye batebwa inda zitateganyijwe. Oya kwanza izo nta nubwo ari inda zitateganyijwe kuko umwana uri munsi y'imyaka 18 nta ndi itateganyijwe ibaho. Oya babyita kwitateganyije kubera ko uwo mwana ntaba yagiye mu murenge ngo asezerane n'umugabo. Yego. Kandi ibintu babyara byose sometimes ushaka kusangara muteye inda badafite na gahunda yo kubana. Yego. Cyangwa se yaranamubwiye ati ngewe sinshaka no kuzagira utundi kuzagufasha uzibaga unifashe. Yego. Bivuga ngo rero iyo nda n'undi ntago ibateganye. Muhe noneho rero twari dufite ikibazo cy'uko hano hanze dufite abana b'imyaka 14 bari gutera b'imyaka 13 inda. Umwana w'imyaka 14 agatera w'imyaka 14. Yego. Cyangwa wa 16 agatera wa 12 inda. Retira kurikirana ite rero nubundi rero bajya bavuga yuko buri ngo umukobwa ngo ufite imyaka 17 ngo bangana n'umuhungu ufite 25 aba kumunamuruta mu byimbyo byubwo ndabeshyara nese uwe watetwa n'umuhungu ufite imyaka 25 umuyinganya wo wamwemera tuyinganya ntago namwemera ushaka ngo ufite ingahe nkundushaho ingahe inkitatu kuzamuka n'itanu n'icumi wamwemera oya nta kibazo nabyo uburumva. Urumva rero ibintu ahantu biya bigeze. Urumva ko ni ibintu nyine leta igomba kwigaho neza cyane cyane ko banavuga yuko ngo bari abana baramutse bagiye no kwishishamo za nshinge nyine zituma batabyara. Yego. Ngo nabi bishobora kuzatera ikibazo ugasanga umwana kujya yishora mu mibonano mpuzabitsina. Kubera ko yumva ko nta ngaruka bizamugira. Nicyo kibazo. None se muhi ubwo rero nge natekerezaga ko niko mbitekereza. Ntabwo leta yari ikwiriye none gusa nkisubira inyuma. Sibyo ikaturebera imyaka y'ubukuri kava ku myaka 18 ikajya ku myaka wenda 16 kugira ngo aba bana baze kubona imyaka 2 isigara yo gukora stage. Stage y'iki? Yo gukundana batangiye gukundana hakiri kare. Bayikora aka. Nyine bayikore mu buryo noneho bwemewe. Misi nago subize. Ngira. Ako ibyo bintu byo gukora etide nabyo ni. Yego, kuko uko kubakoresha etide ahubwo araza kuvuga ufite iri munsi araza kuvuga ati reka nanjye mbikore kuko ntago iyi myaka 16 se nzayigeraho ryari. Araza kuyikora aka. Ajya kwa buryo yumva bya biganiro bya buryohe n'umugore we. Abamaze gukora etide. Agataha ya aplika iyo bavuze ngo niba ngo ugira ute ngo uragira. Ngo urahindukira ngo ukareba view y'inyuma. Kitabayibonye ta yampaye nka rero aho ngaho niho bigiye kutugorera dushiduke tugiye kugira abana harimo ubusambanyi benshi aho bigomba kubaho reka iyo ngingo tuyisimbuke muhi ejo bundi nagiye kubona mbona mushuti wacu umwe arapostinza tubundi na mukobwa wakaba yaryamana n'umuhungu batarasezerana ndese urabyemera wowe wewe waryama n'umukobwa cyane ndo umunyamakuru ntabwo mbazwa ndabaza nakubaza watuma nanye nzagatera gatatu ubwo reka nkubaza wabigiti cyawe yego wajya wabana n'umukobwa mutararyamana kwabana yego mwabana mutararyamana biragoye ariko nabikora nge nago byashoboka kubera iki se nese ubwo nzi neza ko ubwo ndamutse utugeze muri nkasanga cyara nimutse none ntago ariho kitse byagenda bite ukunda umuntu none sa oya mbagomba kubanza kumva koko niba ari n'umwimerere oya aho ngaho nago kuko ugiye kuvuga ngo umukunda kugira ngo uzagire none se nta bantu bashakana agasanga atabyara kandi bagakomeza bakabana no mu bintu muri imishi bisigaye biteza ninuza n'amakimbirane mu ngo z'abantu
niho kuba ushobora kuba arashakaye n'umugore utazi uko ameze muri iri gahunda kwa kusha no gusanga wenda afite n'ikibibi hano ariko utarigeze ukibona mu buzima busanzwe yese ubwo ujya bikisha iki ku mubano ushobora no kugira ukabona ko ari inusa ari nk'ubusembwa None se ko bazabanye nda biba bizagaragaraho ngaho kuba utarabibonye reka nkubaze dukundane uzuko mbere mbere ngo ngo sinzi ni mico njye nyumva ngo mu bisilamu ngo buriya ngo bijya bibo ngo hari igengo kijya kigera ngo ariko akune nyina ngo bajya ngo abagore ngo bakwicaza ngo babanza ngo no kukungo no kukureba niba na muri za mu byo bita kwa kuri bohereza ngo amushiki wawe umuhungu bohereza ngo amushiki w'umuhungu akaza kareba kuko uwo mukobwa niba naki nta busembwa none se niyarebeshije isho mushiki wawe Ni ngombwa kumanza kuryama banze kubohereza aba bashiki babo baze kutureba Miss Era ndagira ngo umbwire birakwiye ko umuhungu mutarabana muryamana aya nago bikwiriye nago bikwiriye kuko ibintu abantu twishyizemo kuvuga ngo ni nk'abahungu nyine kuvuga ngo umukobwa aje kugusura ngo se ngo ndicara nkureberaho ngaho ngo nkaho uri mushiki wanjye none se nyine bari ubugiye gusura musaza wa nuko cyo musaba ngo agusure nyine kugira ngo aha kuko umusaba ngo agusure ntumubwire ngo zaza turyamane cyangwa dukore bya bindi ubushaka ko mukora kubaza karakantu kavyabaje kandi muri misi kareze wowe umunga gusabye ko muryamana mutarabana wamuha ntago namuha kubera icyo utamuha Kubera ko ntago aba yarankoye ikindi kuba dukundana ntago bivuze ko azajya kungira nk'umugore we mu rugo. Nese ubwo umuhungu areke ureke kumuha ibyo ufite cyangwa se akeneye urumva. Ejo azajya kubishakisha kandi kandi wakabimuha akaba aramutse aguciye inyuma se akagenda. Yitwaje ko wanze kwiyo gahunda ibaho. Unciye inyuma ngiye nta kibazo. Unciye inyuma kubera iyo mpamvu ngiye narabikwangiye narabyanze. Ari ntabwo ufite se bwuko yagerayo agafatirwayo agasanga ari ahantu uwo muntu ntabwo bari uwawe kuko kuba yagiye akagumayo nuko nyine bamuhaye bya bindi we wamwimye uzabona nawe uzabiha mu gihe cyanyacyo wabishaka harabavuga ko ngo ijambo ryitwa ubusugi ngo ari igihembo waho umugabo wamaze kugukwa none aba bagabo barongora abagore bakozwemo bakuwemo amavisa amwe yafunguwe ntibaba bari gukwa ibintu bidahari ntago kuvuga ngo ni igihembo uzamuha umujya gukundana cyangwa ukundanye n'umuntu akubaza nimba uri isugi cyangwa utari sibyo barabibaza ashobora kubikubaza ashobora kubikubaza ukamubwira ngo huyo kandi akabyihanganira akaba atanakubwira ngo impa kuko yasanze utari isugi ukamubwira ati nubwo byabaye ntago nzongera kubikora kandi akabikubahira yego Wa muntu rero utazabikubahira n'ubundi nta gaciro azabaguha. Natubaha umwanzuro wawe. N'ubundi ubwo nta gaciro azabaguha. Nta nubwo azabaguha. None se byica iki iyo umuntu aramutse muramutse mugize umubano unabemerera gukora ibyo bintu. Umubano twemerera gukora ibike. Nyine muramutse mukoze ibyo bintu byica iki. Biracyica kuko bivuga ko umuhungu na wamaze kukurunguruka niko nabivuga ntago aba kiguha gaciro nkako yaguhaga nyine utaragira kuko navuga hari ibyo wowe none se azajya kugushakira iki uri umugore azajya kukugira umugore gute kandi ibyo ashaka kukubona ako kantu umusore umwe yarakambajije umusore umwe yarambajije ate se wagura inka uzabona ifumbire n'amata by'ubuntu umukobwa abaye aguha ibyo bintu uko bikeneye akabiguha yego wazagira umushake bwo kumuzana ngo umugore ahubwo nshaka ko ubwo nabishyira mu ngi ubwo nkabishyiramo uvuga kwera ko umukobwa wanyeretse ko nkunda kwako anandinda no kuba nagera mu bandi nese ubwo ningoma njye mu bandi ejo ndamutse muteye n'izindi ndwara cyangwa se nange muzobaneye handi wego kwifata ushaka kuba utakwifata ku kanya mwana reka ngwize ukuri buriya Iyo sanga ubya nibavuga ngo abagabo ngo tugirirari yego turarigera pe yego ntabwo kutabikora turabizi ko turarifite nicyo gisobanuro cy'umugabo se umukobwa ushobora kuba kumukurindira ariko ko nibi ryo rero urifite wenda ashaka kutabiguha buri munsi ariko wenda akabiguhanya mu kwezi rimwe ubu baye iki ntibihoreho ariko ntibinabure nagiye kubyimuraho biri eriya umwihereye rimwe wabiki wenda ashaka kugira ngo tuze no guhita tunasoza tuzaze kurambira n'abantu ariko Abantu bajya muri comment banaduha ibitekerezo batubwiye batese uko babyumva
ariko oya na mpamvu yo kuranyima undarama na aguhe nakibaza ariko ntago uzagira umuhate wo kumushaka kuko nimba ari kwa ari byo ushaka arabiguha nimba ari nyine cyo keneye cyose nibyo bizatuma uvuga ati reka mushake mushyire mu rugo azampa bya bindi chaka byose eh nuko bimeze abakinyi bagomba gutsinda rero buri nibo bambutswe igihugu yego munyemerere munyemerere abantu mudukurikiye mujye muri comment muduhe ibitekerezo ese ubundi birakwiye ko umukobwa mutarabana mutangira guhana kuko nawe buri ntekereza kuba umuhaye eh muhana cyangwa mukora imibonano yego Ngayo nguko rero ni Miss Ella TV show ndetse da Maisha entertainment mashimire cyane ku mwanya wanyu murakoze cyane